inshuti bataramye mwongeye muri aho nanone, ndabasuhuje kandi ndabakeje. Ni urubuga rwanyu musanzwe dutaramiraho dufashanya gutarama. Hanyuma rero gutarama ni uko tuba turi bazima, ni uko tuba dufite ubuzima. Hari abantu bamaye ibitekerezo barambwira bati mwene Sirake ujye unatuganiriza ku buzima, dore ko uba ufiteho ubumenyi, hanyuma tujye dutarama ariko dufite n'amagara mazima. Uyu munsi rero nabahitiyemo kubaganiriza ku mpamvu cyangwa se ku kintu gikunda kuba ku bantu benshi, aricyo bita kuva mu mazuru, abandi bita epistaxis mu rurimi rw'icyongereza. Ndagira ngo mbibaganirizeho kugira ngo tujye tunafashanya twungurane ibitekerezo ku tuntu dutoya umuntu ashobora kwibashiriza kugira ngo yirinde ikintu cyangwa se atazana ibibazo birengeje ibyo yakwiye kubagira. Inshuti zanjye rero ndongeye ndabasuhuje. Uyu munsi reka twiganire ku kintu gikunda kuba ariko kenshi kidashyirwa mu ntekerezo zacu, kuva mu mazuru. Reka turebere hamwe impamvu twabihagarika mu gihe bitubayeho, ndetse n'uburyo byo kubirinda kugira ngo bitazabaho kenshi, cyangwa se igihe icyo wakora mbere y'uko bizamo ibyago bikomeye, mbere yo kugera ku ivuriro rikwegereye, mbere yo kugera kwa muganga, icyo wakora cyagufasha. Mbere na mbere, kuva mu mazuru ni igihe amaraso asohoka mu mazuru. Akenshi ntabwo aba ari ikibazo gikomeye, ariko kumenya uko wabyitwaramo ni ingenzi, cyane cyane ku bana, urubyiruko n'abakuru bafite umuvuduko w'amaraso uri hejuru cyangwa indwara z'amaraso. Reka mbahitiramo impamvu nke muri nyinshi zishobora kubitera. Ushobora kuva mu mazuru kubera gukorakora amazuru cyane, cyangwa gukubitwa, cyangwa agisida, kwikubita hasi n'ibindi. Ushobora kuva mu mazuru kubera ko umwuka wo mu mazuru wumagaye mu gihe wagiye nko ku zuba ryinshi, cyangwa se ukagira umuriro mwinshi. Urugero, ushobora kugira nk'umuriro cyangwa se ukarwara nk'abantu barwara umutwe, udutsi two mu mazuru tukagenda tukumagara, tugacika, tumwe tugatangira guturagurika. Umuntu rero akagira ikibazo cyo kuva mu mazuru. Umuntu ashobora kuva mu mazuru kubera indwara arwaye zimwe na zimwe zo mu mazuru, nk'ibyo twita ibicurane, amasinezite. Ubwo twavuga indwara nk'izo zifata mu mwanya w'ubuhumekero mu mazuru. Hari nk'igihe umuntu arwaye ibicurane, harimo hashoka amatembabuzi ava mu mazuru menshi, arwaye sinezite, mu mazuru hakumagara, twa dutsi turimo tworohereye tukagira ibibazo, ugatangira kuva. Ikindi kintu gikunda gutera kuva ko mu mazuru ni umuvuduko w'amaraso. Umuvuduko w'amaraso uri hejuru nawo wongera gutuma udutsi two mu mazuru, kubera ko puresha iba iri hejuru, iri gucamo turiya dutsi, cyangwa se tukiyagura tukaba tunini, dushobora gucika, nabyo bigatera kuva mu mazuru. Hari imiti rero igabanya kuvura kw'amaraso cyangwa gufatana kw'amaraso, nayo ishobora gutera ibyago byo kuva mu mazuru. Urugero twavuga ni nka aspirine cyangwa se warfarine. Indwara z'amaraso cyangwa ibibyimba byo mu mazuru nabyo bishobora kugutera kuva mu mazuru. Ibyo ni bimwe mu byagutera kuva mu mazuru. Reka noneho rero turebere hamwe uburyo wabihagarika mu gihe bikubayeho. Mu gihe ubonye utangiye kuva mu mazuru cyangwa se ugize imyuna, icara ugororotse, nturyame. Sa nk'uhina umutwe imbere gatoya, ntuwushyire inyuma. Funga igice cyo hasi cy'amazuru iminota mike cyane. Shyira akantu gakonje ku gahanga cyangwa ku mazuru. Irinde gukorakora amazuru mu masaha 24 na 48, kuko ushobora kongera ukava. Niba kandi amaraso adahagarara nyuma y'iminota 20, abantu benshi cyane ni ngombwa ko iyo bikubayeho ukanyibura ukarenza iminota 10 ukagera muri 20 kujyana hejuru, ihutire kujya kwa muganga kuko ni ikimenyetso mpuruza.
dore igihe rero ugomba kwivuza cyangwa se kwihutira kujya ku muganga ukwegereye mu gihe amaraso atari guhagarara, mu gihe amaraso ari menshi cyane ajya mu kanwa, mu mugongo no mu ijosi, iyo bibaho kenshi cyangwa se biherekezwa no kurwara umutwe, kubyimba cyangwa kuruka amaraso, ibyo ni bibi cyane. Ku bana bato cyangwa se abagore batwite bibaho kenshi. Ukibona icyo kimenyetso ihutire kugera kwa muganga. Hari n'ibyo twakora rero kugira ngo twirinde kuva mu mazuru cyangwa se epistaxis. Noneho reka tubivugeho uburyo dushobora kwirinda kuva mu mazuru. Irinde gukorakora cyane mu mazuru, nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi. Kugumana uruhu rw'imbere mu mazuru rworoshye ukoresheje saline spray cyangwa amavuta yoheje mu mazuru, kunywa amazi menshi, kutemera kugira umwuma, kwita ku muvuduko w'amaraso niba uri hejuru, menya kuwivuza hakiri kare, kandi wirinde ibintu byose byagushyira mu ngaruka zo kugira umuvuduko w'amaraso. Ndavuga nko ugomba gukora siporo, ukanywa amazi menshi, ukirinda kurya umunyu ukabije, ukirinda kurya amavuta akabije, ukirinda kongera ibiro cyane aho ngaho. Kunywa amazi ahagije rero bifasha kutumagara cyane mu mazuru cyane cyane. Kwirinda itabi n'imyuka yangiza nabyo byangiza uruhu rw'imbere mu mazuru. Kwivuza indwara z'amaraso, ibibyimba byo mu mazuru mu gihe bibonetse. Kwitwararika ku bana n'abagore batwite bakunze kubabara kubera uruhu rwabo ruba rworoshye. Ndizera ko rero ubu umaze kumenya byinshi ku mazuru, impamvu zabyo zo kuva mu mazuru, uko wabyitwaramo ndetse n'uburyo bwo kubirinda. Ntimukibagirwe gusangiza iyi video yacu inshuti n'abavandimwe kugira ngo n'abandi bamenye ibintu by'ingenzi ku buzima bwacu bwa buri munsi. Umuco wacu n'ubuzima bwacu ni ingenzi, twese tugomba kubyitaho. Nzajya nyaruka gake gake kugira ngo nze mbafashe no kumenya ku buzima bwacu bwa buri munsi. Hari ibintu by'ingenzi tuba dukeneye kumenya kugira ngo bidufashe kugira amagara mazima. Ntiwagira umuco muzima udafite amagara mazima, kandi umuco n'ubuzima birajyana. Naho ubundi twebwe tuzajya twongera tuze twitaramire bisanzwe uko dusanzwe dutarama mu muco, mu migani, mu bisakuzo, mu mbyino n'umudiho wa Kinyarwanda, ariko ndabanyurizemo mbaganirize ku buzima, uko twakwirinda, uko twabaho, uko twarya indyo yuzuye, uko twakora mu gihe duhuye n'ikibazo runaka. Hanyuma wowe uze kumpa komenti, ume like, ume share, unsharingira iki kiganiro bigere kuri benshi kugira ngo nabo bagire amagara mazima. Ariko unambwire ku cyo wumva wifuza ko twazaganiraho ubutaha, yaba gutarama se cyangwa se ku buzima buzima. Murakoze, munakagira Imana. U Rwanda n'amafaranga. Ni Eugene mwene Sirage, umutaramyi.